imana itushakaho niki imana itushakaho sukuba uwiteka imana iki tushakaho ishaka ko tuyitinya niki imana itushakaho nakini imana ishaka tutinya imana kuyikunda tukuna imana tukora ibintu byose imana yifuza kutukora mu migani igice ya 6 mu 15 bize 19 ari baravuga ngo icyo imana ari ibintu bitandatu ndetse birindwi uwiteka yanga mibubere bimubere ikizira ibyo mana bimubere ikizira sabudi kugira ngo tutinye imana tugomba kwanga icyo mana yanga ariko abantu bayinduye ibintu icyo mana yanga bakakita nikiza bakorosha ibintu imana nacyo na sibyo mana yavuze igiye mana ivuze ko nanga ikintu paragiza imana yavuga ngo yanga amaso y'ubwibone igiye mana yanga amaso y'ubwibone sabe umuntu ufite ubwibone imana irajyanga wowe ukabikunda ukabyemera sabe ibintu buzima bwa biba bihabanye nibyo mana ishaka so nibyo twavuze kwa gatano icyo mana tushakaho Beneda cya mbere kutinya imana cya kabiri hari ya Beneda twangi icyo mana yanga hanyuma uyu munsi wa none uyu munsi wa none tuwarebe bene data kutinya imana ngurufatiro mu bintu byose mu buzima bwacu bwose kuko igihe umuntu adatinya imana ari ikintu kibuze mu buzima bwe nta rufatiro afite bishobora kugaragara neza ubuzima abantu bose bashobora kugushimira abantu bose ibintu bimeze neza imeze ariko urufatiro bene data ameze neza imeze nk'inzu yubatswe neza birasa neza abantu bose bagashimira inzu mbega umuntu ufite inzu nziza isa neza ifite irangi nziza amadirisha meza ariko urufatiro ikibazo abantu sasa bahita basimbuka processus intambwe yo gushira urufatiro ukomeye cyane reka niyo mpamvu kugira ngo tugomba kureka imana ikashira urufatiro nta wundi wabishyira mu buzima bwacu imana niyo ucukura tugomba kwemera imana icukure mu buzima bwacu ikacukura ikajyamo ndani ikashiramo urufatiro kuyitinya ikibazo ni uko abantu benshi cyane igihe imana itangiye gucukura umuntu akavuga ngo yamana urakabije biratinda bimaze igihe kandi igihe imana icukura umurimo wa ndani ntabwo ugaragara hanze abantu bakuvuga bakuseka ariko reka tuwemere imana ikora umurimo ndani kandi igihe imana ikucukura bene data hanze bavuga ko bikutinda ko nakigaragara nyamara ibyo kuri abantu bavuga nakigara ariko ari umurimo ukorwa abantu nabwo nubwo nabwo abibona nabwo abizi ariko ari umurimo ukorwa na niyo mpamvu tugomba kureka imana ikora umurimo mu buzima bwacu ibindi byose kuvuga mu ndimi gukorera imana gusimbuka byose no gutanga kuko watanga ushobora no gutanga inzu yawe n'ibintu byawe ushobora no gutanga ibintu byose ariko ibintu byose utatinya imana byose ni ubusa niki twakora kugira ngo imana ikore umurimo wawe niki twakora kugira imana ishyire urufatiro rukomeye cyane yo kuwutinya icya mbere tubavuzemo ni ukwihitamo dufite amahitamo tugomba kwihitamo cya kabiri tugomba kubyiga twabivuze umuntu agomba kubyiga kwiga ni ugusoma ijambo ry'imana kugira umwanya ukwiherera n'uwiteka gufata igihe cy'amasengesho ugashaka uwiteka biriya bidufasha kwiga ni ukumenya imana cya gatatu tuvuze kubyifuza umuntu akumva kubyifuza igihe umuntu wifuze gushaka imana abigeraho igihe umuntu wifuje avuga imana ngo ubuzima bwanjye kora muri bo ubuzima bwanjye imana irabikora ariko ubu ngubu abantu barasimbuka etapa abantu barifuza kugaragara neza ntabwo bifuza ko imana ikora umurimo wa ndani turifuza kugaragara turifuza gushimwa turifuza abantu bose batushimire batugaragare neza turifuza kuneza amaso y'abantu tukibagirwa amaso y'Uwiteka mu rushako ugasanga abantu bubatse urushako urugo rwabo ariko urufatira urugo rwabo nakutinya imana tureke imana tutinye imana igihe utinye imana byanze bikunze bizagaragara neza bizasa neza uzabona n'ibihembo kuba uwiteka ni urufatiro rw'ubwenge ya ni itangiriro ry'ubwenge cyangwa se ni urufatiro rw'ubwenge mu kinyarwanda the foundation is the foundation of wisdom so kuko wisdom nibyo baremye ibintu byose byakozwe na wisdom n'ubwenge nimba wifuza kunezerwa no kunezeza imana urufatiro w'inzu rumeze neza cyane umusingi foundation umeze neza ibintu byose bizamera neza kandi ugomba kumenya ko umurimo imana yatangiye ni usoza imana ntabwo ireka shanti hagati abantu bareka amashanti ariko imana abwira kashanti birashoboka ko ubuzima bwawe uri gushanti ubu ngubu ariko imana umenye ko imana ntabwo ireka shanti hagati imana izasoza umurimo watangiye ubuzima bwacu ni ukwihitamo nashobora kwihitamo kurya kutarya nshobora guhitamo gukora imana kutarya nshobora kwihitamo kubariza gahunda y'urusengero cyangwa se ubuzima bwacu ni ukwihitamo so umuntu nubwo byamugoye ariko imana ireba icyifuzo cyawe imana ireba umutima wawe
nubwo wafashe icyemezo wahisemo gukora ikintu amwe n'Uwiteka Imana itushoboza kuko tugumaya ku bintu byinshi cyane tufata urebe neza tufata ibyemezo mu buzima bwacu ariko nyumukaze ariko uziko nabikoze Imana yabikoze kuko iza muri Imana avuga ni Imana itushobozwa byose na Kristo utuyimbaraga so nuki nurebe imbaraga zawe wowe icyo ukora itamo kwanza itamo fata icyemezo itamo kandi uteri intambwe kuko uteri intambwe ya mbere Imana izagufasha intambwe ya kabiri n'ibindi byose ikibazo kiza buryo umuntu yakwiga gutinya Imana nabwo buryo bwiza bwo kwiga gutinya Imana ni ukwegera Imana ukiyegura Imana ukiyegura Imana ukatinya Imana ukasoma ijambo ry'Imana ukagwira umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana mu gusoma ijambo ry'Imana uzamenya Imana mu gusenga uzamenya Imana sisho kumenya wowe nakwegereye so buryo wegera Imana usho umenya Imana ariko uburyo bwiza bwo kwiga Imana ni mu ijambo ryayo masengesho no kufata gahunda n'Imana bira bintu byose bira bintu bitatu nibyo bitufasha kwiga kwegera Imana so tuguma kwitoza kandi kwitoza bene data ari kiguzi kintu cyose kiguzi uragerageza bikakunanira ariko akomeza ukagerageza ukitanga c'est un processus ya un prix à payer uri wifuza kunezerwa mu Uwiteka urifuza kuneza Imana ari nta mugomba gutera nta mugomba gutera no kwiyegura Imana ukemera kuba mu Kristo utinya Imana atari mu Kristo usanzwe ariko mu Kristo utinya Imana kuko abantu bose n'abana b'Imana na niyo mpamvu umurongo twashoje umurongo ariya muri Nehemiya gice cya mbere Nehemiya gice cya kane n'umurongo kabiri baravuga ngo ariko hari abantu bamwe batinyaga Imana babaga Imana kuruta abandi kurusha abandi kubera iki so hari abantu bo bari bafashe icyemezo bavuga twebwe twanze kuba nk'abandi bifuza abakristo bose bagira akarusho akarusho ko gutinya Imana bemere ko banyi tunganya ubuzima bwacu ikibazo nuko tufite abakristo benshi cyane bitwa abakristo ariko gutinya Imana nabwo wari kandi gutinya Imana biramugaragara Imana irabigaragaza mu buzima bishobora gutinya none ariko ejo bizagaragara so ikifuza nuko abantu b'abakristo bose bifuza babishake n'umutima wa bose gutinya Imana kandi Imana izatushoboza amen.